Ni mu mvura y'urujojo mperere mu gasantere ka Nyabugogo akaba ari mu karere ka Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali. Imvura yarayigwa ijoro ryose kugeza amagingo naya ikaba ikirimo kugwa yangije ibitari bike birimo ibikorwa remezo. Nkuko mubibona inyuma yanjye uyu muhanda wari usanzwe ari umuhanda ukoreshwa ariko kugeza kuri ubu ntabwo gishoboye gukoreshwa bitewe n'uko imvura yaje ikajya kuri mazi igakubita kaburimbo ikayishwanyuza ndetse aya mazi akaba yagize n'ingaruka ku bijyanye n'ibikorwa byakorerwaga mu kigo giterwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo. Abari bafite ibikorwa bitandukanye by'ubucuruzi muri aka gasantere ka Nyabugogo nk'isoko ryubakiwe bahoze bakora ubucuruzi bwo mu muhanda bo barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko ibicuruzwa byabo byose byamaze kugenda ngo igihombo bahuye nacyo kikaba kitagira ingano. Nkuko mubibona uyu muhanda wifashishwaga n'ibinyabiziga bimanuka kugeza kuri uburimo kwifashishwa n'ibinyabiziga bizamuka kuko ikindi gihande cyamaze kwangirika mu buryo bukomeye. Hari nka saa yine n'igice za ninjoro noneho atangira imvura irwa gakirwa gake ari kubanza yari yaherezanya mbirambo hari noneho igizi cyo tubona ruhururi ruzuye bya danje ipanda buramasegonde izamuka niko kumena kuguko byose urabona inzu yazijyanye aha mu maduka hose yari amazi gusa nuko usanzwe barangije kwakoro byose byaba byangiritse kabisa. Ikimara kugwa aya mazi yose yarimo ibikoresho bihita bigenda mu mashini adoda inkweto za laptop na za computer. Ni ukuvuga ngo uko yaguye ni mpazi bagomba kwagura kugira ngo amazi atazongera gutwara ibikoresho. Ikindi impamvu nyamukuru naha basenye amazi yazaga kubita hano ubwo akabura hano aca ubwo agakomeza agwa kuntuza ku mazu niyo mpamvu yashenye naha ngaha byose biragenda. Bo urebye ukuntu bya bihagaze hano ninjoro byari bikabije cyane kuko ibi bisima bino muri kureba ibi bya kaburimbo byazaga tubireba bijye biza hariya muri garaje hariya imodoka zihindukizaga tuzireba byari ibintu biteye ubwoba. Mu kigo giterwa imodoka zitwara abagenzi harashize iminsi yagizwe isoko rirangurirwamo imyaka ngo ibitari bike nabyo byatwawe n'uyu mwuzure. Dore kubwo twageraga twasanze iyi gare ari isayo aho utari kubitandukanya n'ibiraro byororerwamo amatungo. Hari amakaroni yarari hariya yagiye hari inanasi zose zagiye ndetse n'ibintu byari birunze hano amapavuro byose byagiye. Usibye ibintu byagiye nta muntu wahatakarije ubuzima? Ntabwo namenye umuntu wahatakarije ubuzima kubera kuko bose baguye imvura yaguye amaze akwiriye muri gare abantu barahunga bari bugamye hano. Ubwo ni ukuvuga ngo nababwiye ngo mpaziruzuye kubera kuko nje nsanzwe nyiza uko yuzura ndababwira ntirimuhunge bahungira ku itaje haraguru ubwo nasigaye nzereramo hano njye nyine kubera kuko ngenda umuzamu ntabwo nagomba kuva hano kandi nzi ko hari buze ibisambo bikaba byatobora amazi. Amazi nyine yinjiye mu nzu aradusenyera uko nguko muri kubibona niko byagenze. Hano mwacuruzaga ibijyanye n'iki? Twacuruzaga ibintu bya phone accessories, amaradiyo, amashaje n'ibindi byose. Ukurikije ibyabaye unaza kudusobanurira ibyagiye ibyari byo n'igihombo mubona bibasigiye? Ibyagiye byo ni byinshi kuko umuntu atahita amenya detail ariko nyine namwe uko mubibona ni ibi ngibi dusigaje turi kugenda tujandura ibindi tujya kubibika. Murabona bimwe mu byajanduwe hari bishobora kuzongera kugira ubuzima? Oya, bimwe ni ukujugunya. Ni impamvu kubera ko hari abari bamaze gushyira inanasi hasi, amakaroti, intoryi, byose yanyuze hariya mu muhanda inyuze ku kiraro hejuru kubera ko n'amazi yari yazamutse hejuru ku kiraro ihita ibijyana ubu banza bigeze Nyabarongo. Aya mazu yari mazima harimo n'ibintu nabyurumva byose byagiye. Hari harimo ibiki? N'abantu bashyira bakoramo amatelefone, imashini zidoda kubera ko ngaho bahadodera inkweto na za laptop zabo bantu bakora amatelefone nazo byose byagiye. Byose byagiye kabisa. Ubu hatureba amazu n'amazi ya bebe. Ni amazi.
Usibye uyu muhanda wa Nyabugogo wasenyutse indi mihanda mu bice bitandukanye no yagizweho ingaruka nka za Kimisagara ndetse n'ahandi. Naho station ya Kobiri iri haruguru ya gare ya Nyabugogo amagaze yagiye ndetse ngo nibitari bike nabyo biragenda. BTN TV mu mujyi wa Kigali ndinda Irovalensi Papi.